calm down please. Tuza. Chururuka. Ikibazo ufite nyirizina ni ikihe? Oya, reka nyice byose birangire. Hanyuma se byibuze. Hanyuma amahoro agwire. Ninde wimye amahoro? Kiye ku mu diaspora, sibyo? Ukiza urewe turebe nyene dusure muri Afrika. Oya, reka nkubwire, wivuga ibyo ngibyo sibyo? Wivuga ibyo ngibyo. Nawe, nawe, reka okay, wowe ntanabishaka ko ukuza hanze sibyo? Nje maze gufatisha ubuzima. Nje nsaka gatanya nje nigarukira none tubana hano. Ariko uri kimuri kikumva. Eh? Uryo munekereza nawe ariko ndi. Amateka bagoriye ati na ba Dawidi batakoze. Ngiye kuyabandikira umbakosore. Abakosoye mwasha. Tumwereke. SEKIBI. SEKIBI way. Murenzi. Bimeze biteze? None se mbona nawe washiriwe nta kintu uri kunywa ukaba utaje gufata kandi gacupa bimeze bite? Eh? Ese ko mbona utishimye iki kibazo? Kubitekerezaho. Nabyo nyine mwishimye watumiye. None se bavandimwe n'inshuti murimo kwishimira. Ejo harya barango muri kwishimira iki? Nyine baje bari kudufasha nyine cyo gusezerana naho nyine twitegura kugenda. Subizi wowe ubundi? Sezerera ku miryango. Eh. None ntabwo ndabona wowe. Tugazira hari icyo. Mundu ahura waje wigitsanga nturi kuza kunywa nk'abandi. None se. Eh. Eh, kuri kabishimye ko wowe muri gusezerera ku miryango. Ko na William namubonye afata ijambo avuga ngo turagiye ku famiye yange umwana n'umugore uragiye muri Amerika nako ubwongereza muragiye kandi urumva ko umwana agira gute mufite gahunda yo kumujyana ibyo nange ngehumye kukwishimira icyo kintu ko agiye kujyana umwana urumva uri gutekereza ko mugiye gufata indege mukagenda n'umwana wanjye mu mujyanye akagenda atamenye byibuze ko wajyanye ataruwe urumva nze nifatanye namwe ibirori n'enjo ingane namwe none se muri urumva ushaka iki muri wowe none urumva ushaka iki urumva ntacyo nshaka urumva wifuza iki ngiye cyo nifuza nimuramuka mufasha icyemezo cyo kugenda nsigira umwana wasigaye mugende izo ni inzozi. Inzozi. None se ni umugabo yarateguye itike n'umwana nawe ari mu namusobanurira ne umwana nkuri. Ariko uravuga ngo umugabo yarateguye ategurira undi mugabo. Ntabwo ndi umugabo. Mwese ibyo ngibyo arabizi wowe. Arantegurira sara. None se okay ibyo tubyihorere. Nuso wabona yanjyana agasiga umwana. Eh? Urabona yanjyana agasiga umwana. Umwana ungana kuriya. Yaba njyanye hese asize umwana. Mwabiretse. Ha? Mwabiretse aho kugira mu njyana umwana mwabiretse. None niba bidakunda. Ndakubwira rero ngo noneho nimba bidakunda. Ehe. Tugiye guhangana foro. Ubutu nibwo tugiye guhangana nibwo ugiye kubibona ukamenya uwo ndiwe. Ukamenya ngo aseke Murenzi ni muntu bwoko ki. Mure reka nkubwiye sibyo. Tureke ibintu by'ibibazo niki tugende gakeye. Mba rubanza ube kuri no bacupa. Sibyo? Ah ah. Inkwariga nta kibazo. No. Kunde shakuba ari ninyoto ndi gutuma uvuga gutyo akira sangira nge ndateje gufata kandi mu nta ako ntabwo aragahenda abantu sinagahenda abagabo wende ngo mbifate gutyo mbabarira nimba mufite gahunda yo kugenda munsigira umwana ha asigaye mwurire mugende ntago mbaguje reka nkubwire rero Murenzi sibyo ndi kubona ibintu ugiye kubigira intambara kandi byari byoroshye bigeze naho birangiye mure aho kugira unyicura urugendo ika nkugize ukuri nuramu kugize ikintu ukora ikosa niribwe hakagira ikintu bipfa kubera wowe ndakubwiza ukuri birapfa nawe nawupfa birapfa nawe buzima bwa burangira uretse urareba niba ushaka ko tubana mu mahoro Murenzi tubane mu mahoro turabana mugiye turabana mugiye turabana ibiki
urumva nuko ngusha ushaka kwica urugendo uvuga uye kunkangisha kwicwa nuse umwana wawe urumva giye gupfa wowe rekanara kubwiza ukuri ubu ngubu ntibishoboka wowe kuwagira uburenganzira kuri nge gukuba wanyica nta na kimwe wakora ntimushobora kujyana umwana wanje umve ko bidashoboka kandi nta n'uburenganzira ufite ku buzima bwanjye we ko wanyica ntacyo wakora ngo nyice wowe n'ufite uburenganzira ukicira urugendo rwanjye noneho no kwicira umuryango no kwicira urugo ibintu byose ukabyangiriza aho kujya umyicira ubuzima bwanjye noneho ninge nawe mwana aho mwajyana cyane rwose to ntiyakomeje kunanirana neza neza ibaze ko ibintu byose ndi gukora hana kimwe ari guha gaciro tekereza umuntu wagiye akajya imbere ya president wa korali agapfuka makarira ngo beti ngo ni ndamunaniye bese ibintu byinshi ngo mbese ni nge wumunaniye ni wowe wananiranye yego ni nge wananiranye umva nta kuva kwizima na gato ubwo rero mana yanjye nese kuze ngo nabijya mbere nese krakantu twakuze nta musaruro katanze se bigaragara katanze umusaruro pe kuko ndabizi neza yambonye nduka kuva icyo gihe umunsi ku munsi abambaza mbwira umuntu waguteye iyo ndabwira umuntu waguteye nyine mu bigaragara yarafushye urumva nyine ko kakoze akantu ambwira umuntu waguteye ndambwira ubwire byinshi nyine yarasaze se byatari ntabwo yagukubise ntabwo yigeze ankubita ahubwo ikintu nshaka kugira ngo ndagira ngo byibuze nawe akantu ushaka kubongeramo ufate nk'umunsi muzamuri kumwe cyangwa okay muzahura cyangwa se umubwire uti ndagushaka mwe muhure umwihanize umubwire uti Toni ndakwinginze ugerageze uhereze Betty amahoro byibuze yirerera inda azabashe kubyara neza ugerageze muhamaho nyine umubwire icyo kintu nako kagende wenda kazamukora ahantu sibyo nawe muranchuka nago ndi kugushuka ibintu byawe umva nibirangira amahoro uya wowe tuza n'amahoro nesa ko ngaho kutwakoze kakamukora ahantu gerageza nako ngaho kukongeremo byibuze none hazasara nge w'ikintu nshaka kuri uyu munota ndagira ngo byibuze Toni namara kubona atabi umutwe nkuko nk'urwo rwego ari kuvugamo ngo ninge umunaniye pe yaragiye abyemeza umuyobozi wakora kuko yavuye hano neza neza nawe yabyemeye anyita ko nyine ngo ari ngiye umugore wananiranye sinumva okay ndamwihorera najyageje kumwumvisha mbese yagiye amucengezamo ibintu byose none se yamwemeje ate kandi ariwe munyamakosa nyine yaratekereza umugabo upfuka amakarira ariko akarira imbere ya perezida amubwira ati mva ubwize uko umugore arananiye umugore aranywa inzoga ibintu yamubwiye reka we yarapfukamye ararira mbese amwereka imbabazi zose amucengezamo ibintu byose amwereka ko ari njye mubi ubwo witwaye ute wari sobanuye se kwisobanura se batume nisobanura njye namwisobanuyeho uko mbyumva ariko mu bigaragara yamaze kumushyiramo imico mibi ntiyigeze ashaka kuntega amatwi numva njye w'ikintu rero nshaka ndagira ngo byibuze Toni azifate ubwe agenda abe yakwa ka divorce nakindi kurari atubonana nyine urebye burahara ntiyashimangiye ko ari we mugore yego nyine niko nawe niho hana hera atumva icyo mvuze wagashaka kumva Toni akumva ko ari uri mukuri uhereye igihe yatubonanye igihe nawe kuva icyo gihe nyine aragerageza kumuha ukuri kose ntago abasha kubyumva mbese yabaye nka mama Joanna nawe neza neza byamucengeyemo nta kuri kwanjye yakumva we umuntu atega amatwi ni Toni umva narebe nemeye kugufasha muri case I pranket kwakoze ngo nyine igezemo gatese sinayivamo umva gusa ni maze kugira icyizere ikibazo kushaka se ngo ayo ma divorce yawe nzabigufasha mu mwaka we mfasha byibuze ku buryo tonari buzafata ya mbere kuko njyewe nta kuntu nabyumvisha ku buryo nagenda ngo njye nibyo divorce we nshaka kugira ngo bari we bizaturukaho ahaguruka avuga ati njye nshaka kudivorusa n'uriya mugore kuko arananiye iyi nda ya feke izatuma mudivorusa yego njyewe aho bigeze maze kugira icyizere byatangiye mbona bikomeye ariko ubu aho bigeze genda umva washaka indi prank iyi nda sinzi n'uriya azakuvumbura ko utatwite yego ndabyumva rega oya ariko nta n'indi mbogamizi yigeze ibaho nta n'indi mbogamizi yigeze ibaho
Erega nyine ndagira nkubwire ko papa ubu ngubu ngiyewe ndi mu mazabira. Kubera ko urabona ko n'impamvu ntaje gukureba. Impamvu nyine ntaje gukureba n'ukubera ko ubu ngubu ntago nshobora kuva mu rugo. Impamvu ntashobora kuva mu rugo rero nuko urabona William yabonye akazi. Yego. Yabonye akazi ajye kujya mu Bwongereza. Wumve ko ngiye ubwanje niyo mvuye mu rugo. Kava mu rugo nubwo nabangiye kureba Deo cyangwa singiye ahandi handi sinshobora gutindayo n'iminota ibiri kuko mba ntekereza ko nshobora kugaruka nsanga bapakiye bagiye sibyo ko nanone nashyizeho umuntu eh oya iyo ikosa ryo ntago narikora ibyo nta kibazo urumva nafashe hari umuntu w'umuturanyi hepfo urumva namushyize kugira ngo ajye ndeberera nubwo nabangiye mpita mwandikira ka message cyangwa nkabimubwira nkubwira ati ngiye ku muhanda bubancungira kuko nawe ikibazo mfite arakizi kuko ntago nabimubwira ngo ajye ncungira abantu atazi ikibazo mfite nabanje gukimugandizaho aho nta mpungenge niyo mpamvu rero nkubwira ngo ubu ngubu kuba naza aho ngaho urumva ntago ishoboka nyihanganira mbanze nkurikirane ibyizo gahunda zabo yego oya ntabwo nabikora nanabikoze nabanze nkagira icyo mbivugaho mbere yo kugira ikindi navuga guko icyambere icyo ndimo no gucunga nyine nkamenya gahunda yose buri kimwe cyose wowe byihangane kandi utuze wumve ko nta kibazo nanjye ndatuje ndashikamye sawa bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita fashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamva mujugunye mwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwica na twembi wihangane mwana wanjye ntakundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari gutabyara ko ari we ngumba gusundirira mu masiko tutarajya kwa muganga ubwirwa n'iki niba ari ngiye cyane bari gukora ufite ikibazo Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabizi nta muntu utabyara umuryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite Yerubat ndi muzima nubwo yenda narabona umwanya w'ugumera kuryo ariko icyo nkora cya mbere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turebe icyo gukora Tracy na Arno ubukwe bwari bugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyina ifariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy na turakuye umwana reka izo komedi zawe Naguanyisera Niba usubwenge tangira uvugishukuri. Vugishukuri cyo cyane. Kuko nimara kuzana umujinya nta kintu ubusobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese Korobat ashaka umwana byo biragenda bite? Tracy na Arno ese ukwe burakorwa? Byo nabyo se biragenda gute? Kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe. Manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere mu kuyireba. Binyawe iki? Sikombona kwambika umwana wa pampu y'ikufuritse noneho. Iyo byara witeguye. Iyo menya series.